Komere. Ngiye kongeza rero inkuru imaze iminsi ishicikana muri karitsiye yacu. Aho umusore yateretse umukobwa noneho mu gihe amaze kumutereta bumvikana 5,000 akamuha. Noneho umukobwa amaze kumuha bumvikana ukuntu barajya babara inshuro 20 bigahana 5,000. Noneho umukobwa baratangiye akazi. Yateramo rimwe uko ateramo kabiri ateramo gatatu. Bagera ku nshuro 19. Mungumvije Venezi igiye kuzura abatangiye ateramo vuba vuba. Tigo. Aho umukobwa aba aravuze. Ngurande janze ndajijijwe. Ubwo nuko karangiye murakoze cyane Imana ibahe umugisha. Komere. Ngiye kubagezaho agakuru k'umuntu wateretse uwundi. Noneho rero bakageraho bumvikana ko abumvikana ituro barajya babara. Mukomere. Ngiye kubagezaho agakuru rero kigeze gucicikana mu minsi yashize w'umukobwa wigeze gutetwa n'umusore. Nyamara kumuteta bakumvikana 5,000. Bakumvikana uko umusore ateramo umukobwa.